Ewan, topic nu, nu tu azi ni munți. Ese, koko. Umugore utishimye mu buzima busanzwe. Yagwe ashobora kuba mushobora kugera mu buriri akaguhereza neza akaguha igitsina fresh. Ni iyo topic ni yo tugeze koko bibaho ko umugore utishimye fizika nyine mu bantu nyine ubona nyine ahora arakaye cyangwa wenda afite nk'ibibazo afite ibintu bituma ahangayika birashoboka ko yagera mu buriri akaguhereza igitsina neza bakuzi bacu rero mana mva su kubabeshya ibyo bintu ni ibintu mva birahabanye ni ibintu bihabanye kuba wagera mu rugo ukaba wenda wiriwe muri stress urahangayitse wenda umugabo yagukoreye ibintu wenda mwa hari ibintu mutahuje neza mukagera mu buriri umugore yaguha mbabarumbi umugore yaguhereza neza ni kwa kundi yari asanzwe amanika mugore akayageza hano aguhereza gutyo nta kintu nahantu rwumve basi wenda ye umva habe na gato rero niyo mpamvu biri ngombwa ko nimba wa mugore we ufite ikintu cyakubabaje wenda giturutse ku mugabo wawe cyangwa giturutse n'ahandi ariko nyine utishimye ku bijyanye n'urugo rwawe niyo mpamvu mbere yuko nawe wa mugabo unyumve niyo mpamvu mbere yuko ujya gukora icyo gikorwa kiriya gikorwa ni igikorwa gikorwa n'abantu bishimye ni igikorwa gihuzwa n'abantu babiri nyine badafite na stress uzareba ifite stress na kintu wakora ngo wumve kiraryoshye n'ibibaho nimba ugiye gukora igikorwa banzuganiye n'umuntu niho kwa gutegurana bizava niho muzaganira ukumva nyine uri kumwiyumva nyine mbere kugenda mwiyumvanamo no gutegurana bikaza mugakora igikorwa mwese mwishimye niyo ma kuvuga ngo umugabo muzima aje yatatse umugore asanze yajunjamye ameze nk'urunuza aracecetse yarakaye umugabo aje ahise yataka umugore ibyo bintu nago bivuze ngo yisuza ngo urongoye umugore wawe nuzi stress afite nuzi cyamubabaje wenda hari ikintu wavuze kiramubabaza cyangwa wenda hari ikintu wakoze kiramubabaza urangije wisuza urarongoye ese biri ngombwa ko wa mugore we wowe warongorana n'umugabo wawe utishimye icyo gihe umugabo niyishi naryoherwa kuko nagwa bimuhanye n'umutima wawe nagwa bishyize ku mutima nagwa bimuhanye n'umutima wawe nagwa bishyize nyine mu bitekerezo byawe ngo wumve ko nyine imibonano mpuzabitsina ni ibintu ugomba gutekerezaho mukabitegura kugira ngo bibaryohere mwembi babiri ubwo rero kwifata ukirirwa wajunjamye wa mugore we kwa kundi utanga ibintu ucecetse umeze nk'ururagi utavuga warakaye ibyo bintu nago bikwiye habe na gato ikintu nagira inama ku bagore wa mugore we nimba uzi kujya kubana n'umugabo wawe cyangwa nimba uzi kutashye mu rugo wenda wiriwe mu kazi wiriwe hehe ahari hose uri mu rugo utashye mu rugo uje wajunjamye utamenye ukuntu nyine wumva ucecetse utazi nyine urakaye umugabo araje numubwiye uti nubwo umusekera umweretse nyine ibyishimo uracecetse umugabo wamurakarira n'ubundi bizamubuza aregeye yishyukira rwose abagabo baza hari n'igihe azayitwaye mu ntoki n'ubundi ugiye kumuha ibyo bintu n'ubundi urajunjamye nacyo urakora ibyo bintu urakaye nimba hari ikintu cyakubabaje kandi biri ngombwa ko umwicaza ukamwirekuraho ukamubwira uti shiri byagenze gutya na gutya ibintu ntabwo nabyishimiye ntabwo mva nyine ukabimubwira nibyo bifasha hari umugore nzi bandi ahora arakaye ameze nk'urusimba
ameze umva no muri karitse baramutinye afite ukuntu nyine aranacuruza afite boutique afite ukuntu ahora ya myambi yo mu bibiriki aba ari kurya ubumara bwayo abari afite utwambi two nyine abari kurya turatu utu ubumara ubumara bwo mu kibiriki nimba ari bwo bwamugize umurakare nimba ari wiki mva sinzi numurakare mva mu ahantu nyine muri karitsi abantu bose muri karitsi bararaka abantu bose niyo mumvise ngo habaye iki bose bahita bavuga ati ni wa mumeri bose baramutinya umumeri nimba ahagaze abari kurya ubumara bw'ikibiriti afite umwambi yararakaye ariko nyine n'umugabo we niho usa umugabo we none abakobwa bo muri karitsi yarabamaze ugategereza ukavuga ati si ubundi uyu mugabo yabura gute kurongora umukobwa wo muri karitsi nimba burongora umugore we yirirwa ahagaze ku muryango wa botike yirirwa arya n'uzi ubumara bw'ibibiriti yararakaye narubwo ajya aseka wibaze ko umugore niyo bavuze ngo uyu mugore ari kurwana muri karitsi mwese murahunga kuko ni umugome ni igishegabo ni iki ese wa mugore we nimba uzi ko umeze gutyo nimba uzi ko uteye gutyo fizikali imbere y'abantu uba warakaye nta byishimo uhora ufite ubume mbwira ukuntu uzagera imbere y'umugabo wawe ukamwirekuraho mbwira ukuntu uzasekera umugabo wawe muri mu buriri mbwira ukuntu uzereka ko umugabo nyine mbwira ukuntu uzereka ko nyine wishimye ku mugabo wawe niho wa mugabo azahora nyine ajya kwirebera ubwana buba bwimereye neza ubwana buba bwisekera ubwana budafite ikibazo niyo mpamvu ikintu ngewe nakabwiye umugore umeze gutyo ntabwo ari sawa rekera ibintu by'imijinya urukumbu kubaka urugo ntabwo ari ukuvuga ngo nguragigira nguragira ute izi byoroshye uhore wishimye wimereye neza n'umugabo wazavuga ati wawu pasi wenda umugore wanjye na siteresi wenda aba yishimye n'ibibazo bibaye byirengagize mu gihe umugabo wawe atashye ubyirengagize wenda mu biganireho nyuma ariko nyine uvuga uti mu gihe tugiye kuba turi kumwe n'umugabo wanjye ngomba kumuha umwanya nkishima cyangwa mbere y'uko ubikora kugira ngo wenda udakora n'iyo mibonano utarungana n'umugabo wawe ufite ibitekerezo byinshi banza umuganirize umubwire uti bebe ibi n'ibi mbere y'uko dukora ibi reka tuganire cyakuganiriza kugira ngo numve mbuhutse ukinyine ukumva ko nyine ugahita uvuga ati cyakwibohora ku mugabo wanjye ngiye tukaganira mwumva ko ameze neza nta kibazo ukavuga ati mugabo wanjye ibi n'ibi byambabaje gutya na gutya ntabwo nshaka ko tubigenza gutya reka tubiganireho ibyo bintu ni byiza icyo gihe wa mugore we nimba uzi ko umeze gutya cyangwa wa mugabo we nimba uzi ko ufitanye n'ikibazo n'umugore wawe cyangwa wa mugore nimba ufitanye n'ikibazo n'umugabo wawe fata umwanya ntushaka ko ufata iminota icumi ufata iminota icumi wicarane n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe muganire muganire umubwire uti mugabo wanjye nshaka ko tuganira ibi n'ibi nshaka ko bigenda gutya ibi n'ibi tubihindure nibyo byiza icyo gihe nuganira n'umugabo wawe ni ukuri kw'imana igikorwa kizagenda neza ariko nuwumva ko uzaza umumeze ngo warubiye wabaye nk'ikintu utamenya ese umugabo azishima ate azajya gushaka akana akabikora kamusekera kishimye kamushima fureshe ese bagudo ukoze ibintu umeze nk'iyi ni ukoze ku muntu ni ugize ute umenya ngo umeze nk'igishinyiga wararakaye umugabo azajya kwishakira utwana turi hano hanze tuzi gutanga keya utwana tuzi guseka utwana tuvuga ati ushobora kubikora nyine gushima no mu mutwe kishimye kanagusekera pana wirwo wigize ururakare wa mugore we ntabwo uri kubaka umenye ko uri guta inyuma ya Huye umva byihorere bigira inzira byihorere bigira inzira kubara kuvuga ngo wahaze umugabo wawe ese bira bintu bihaga gute bira bintu ntabwo umuntu ujya ubihaga uzi ukuntu ubihaga ni kwa kuntu nyine mubikora nabi
urakaye uhorana umushiha mukabikora mutabiteguye umugabo akaza avuga ati garama nkurongore birangire unyine birangize bikarangiriraho ngaho numwe gusoza umuhango nabiba birenze ariko mu gihe wakoze ibintu watuganiriye n'umugabo wawe mwateguranye buri wese avuze icyamubabaje stress afite mu kazi mukaganira ibintu byose n'ukuri kw'Imana nambwo wahaga ibintu nibiba ubihaza uteze aba umuntu murabana mpaka mushaje mukirikora mugomba gupanga mukavuga ati ngiye n'imyaka tuzaza dutandukana tutarabihaganye nawe kubonana bitewe nuko mwa mwabikoze bitewe nuko mwa mwabiteguye bira bintu birategurwa nago ari ukupfa guhubuka bavuga ngo urapfa kurongora urongora deri nama nagira abagore baba bacecetse kuzinga umunya nago ari sawa ku mugaba wawe jya kuzinga umunya ku bantu nyine ushaka nyine kugigira kugigirana nabo wowe kugigirana no mu rugo rwawe mu buriri bundi nimba wiriwe mu kazi wiriwe muri stress nimba ugeze mu buriri ba uwundi hinduka nimba utazi kwenda kwirengagiza niyo mpamvu nakubwiye ngo fata umwanya ubwire umugabo wawe tuganire ushaka kutuganira umubwire birangire muhure mani mufitanye urugwiro muhuze bimeze neza bakunzi bacu rero ngiyewe ikintu nifuza abantu mudukurikiranye nimba uri n'umugore udukurikiranye uhoranye numeze kuriya ibintu twavuze uvuga ngo uhora ucecetse ujunjamye na beresawa irekure yereka umugabo wawe kuri mushyashya hara mu cyumba kugera mu cyumba nagaruka kuvuga ngo ndaza ngo nigize mane n'umwafandi urenze ufite amanyenyeri cyangwa yewe niyo yaba ari n'umuntu urenze uturenzeho twese urukumva ubuze ubwenge azi gukora akazi ko mu rugo avuga ati ngewe mu rugo rwanjye ngomba kurongora umugore wanjye fresh iyo ageze mu rugo stress z'akazi zisiga mu byo nyine n'akazi nimba avuye mu biro bisigayo umuntu uzi ubwenge avuga ati ngewe urugo rwanjye ngomba kurwubaka iyo ageze mu cyumba cyageze mu rugo biba birangiye stress zose zirarangira yewe uwo mugabo n'uwo mugabo uvuye mu rugo ntabwo tuvuze ngo uwo mugabo azi kwikuramo izo stress n'abagore bagomba kugira nyine bagomba kugira inshingano zo kwikura zo gukuramo abagabo babo stress hari uyu mugabo ava mu kazi afite stress bikaba ngombwa nyine kumuganiriza ukamwereka nyine kumwitayeho stress nazo zigashira bitewe n'utuntu ugiye n'umukorera ntabwo bivuze ngo wa mugore ujye uterera iyo mugabo wazaza ngo stress yazimaze hari n'igihe aba atabimenyereye ariko nyine umugabo wa nyagomba kubaza stress yazimaze aza mu rugo n'umugore kuvuga ngo warakaye ibiki n'ibiki ngo nutange igituba neza gitange fresh kuko ni urugo rwawe ni wowe uri kurwubaka nta muntu uri guhimana nawe bakunzi bacu rero turabakunda cyane umugabo wasaba iki umugabo ikibazo tubishakira ku mugore okay umugore yafite stress umugabo ikintu asaka nawe nago hari abagabo baza barongora gusa hari umugabo ushobora kuza ushobora kuba umugabo wa umugore wawe afite stress hari utuntu tumara stress hari ukuza nyine ukamuganiriza ukamubwita she bibi bimeze gute twaganira se bimeze nyine ukagira umukora nyine ukabona nyine kumwitayeho umuntu yimweretse kumwitayeho na stress zigenda zigabanuka kuza uterera iyo uvuga ati mugore wanjye n'umudara atashye nta kindi gahunda ni ukurongora ubundi mu gihe uri umugabo utubahirije inshingano ugomba kwaka igito umugabo uvuga ngo wenda inshingano tuvuge umugabo ntiyahashye mu rugo umugabo nishyuye minerivari y'abana umugabo nta kintu kizima yakoze mu rugo ni ukwitwa ngo ni umugabo mu rugo icyo gihe wa mugabo we ubwo nyine nimba udakoze izo nshingano zo mu rugo ufite ahandi hantu ujya kuzikora ntabwo ari ngombwa ngo uze uvuga ngo wamaye igitoba ntibibaho ariko nyine wa mugabo ntabwo umubwiye ngo ibyo ngibyo ngo wowe inshingano zawe zikore haranira ko urugo rwawe nyine ruhora rwishimye nyine abantu mubana bameze neza umugore wawe ahora yishimye ubikore nk'inshingano zawe wo kubikora nyine nko kurangiza umuhango kumva ko nyine mubonanye ari byo nyine bituma umugore wawe yishima ariko kurongora umugore ntabwo ari byo bituma yishima inshingano zo mu rugo
ushobora kuba nyine umwitaho kumwitaho n'ibyambere ugahaha urukumba Minerval y'abana ukayitanga hari igihe nyine ushobora guhaha Minerval y'abana batishyuye ibintu byose ukaza uvuga ngo urarongwe ngo nuko wahashye gusa inchinga wa mugabo wemenye inchingano zawe menye inchingano zawe umenye icyo umugore umuburi abagore ni babazi ibintu bikenewe mu rugo ganira n'umugore wawe uvuga uti umubaze te sheri hakenewe icyo umugore ni ugomba kuguhereza ibintu byose kumuronga kubwira uti sheri ibi nibi nibyo bikenewe naho we nago wabyibwiriza ko hari igihe utabizi ariko nyine cyambere ganira n'umugore wawe umugore wawe niwe uzaguhereza liste y'ibintu byose bikenewe mu rugo niba ngombwa munafashanye bitewe n'akazi na wafite icyambere ganira n'umugore wawe ubwereke nyine ko ufite inshingano mu rugo ugomba kuzikora kandi kuvuga ngo inshingano ni ukuzikora utabyikuye kubikora nyine bikuri ku mutima ukuba ku rugo rwawe bimeze neza ego mba baratandukana cyane cyane binarenze umugore ubabaye nashobora kuguha igitsina ngo wumvura ryohewe mana yanjye nibibaho nibishoboka kumva ubundi bira bintu byose bihera mu mutwe iyo wishimye buri iyo ubabaye niyo ufite stress nago bira bintu bikora ngo biryohe nibibaho ariko nyine ubabaye ukavuga ngo ugiye gutanga igito nibibaho ko n'uwo ugihaye ntabwo sinzi ko yapfa kuryoherwa ariko nyine umugore wishimye nyine ubundi iyo wishimye no mu mutwe nyine uba nyine na mutima mubi ibyishimo byose nyine niyo mpamvu ibyishimo burabihera mu mutwe ntabwo wajya kurongora umuntu kuza gusa nyine uhita urongora bitahereye mu mutwe ibyishimo ufite niho bihera bya bindi uvuga ngo turategura na sheri bimeze gutya uramuganiza urishimye no mu gikorwa uba wishimye nyine ubona nyine ufite courage ariko umugore urakaye ndanarimwe aryoherwa yewe n'uburyo nawe naryoherwa ariko nyine n'uwo nguri kumurongora ntiyumva uburyohe ese nimba ukoze igikorwa mu mutwe niba bitekereje nyine burababaye ufite ibindi uri gutekereza ububere buzaza gute kandi bazarongora umeze nk'urutare barongora ku rutare ku mwana wishimye umwana uhora useka umwana udafite stress ewana sha yishimye niyo wakwirongora utateguye rwose mu mutwe pfa kuba bavuze ati twikorera ibintu abona yishimye mwishimanye mumeze neza tayari birikora buri bita byikora niyo ma cyane niyo mpamvu bishoboka ninshi wa mugabo we nawe uri kutwumva niyo mpamvu ugomba kumva ko aho uri mu kazi aho uri ahantu hose aho uri kunywa iryo cupa tekereza ko umugore wawe uvuga ati ni njyewe nandaro yaho kubera ko ni njye bishingiyeho ni njye ugomba gutuma umugore wanjye agomba guhora aseka yishimye afite umunezero wa mugabo we ni wowe mizi y'umugore wawe urukumva nimba afite n'ibyamubabaje ni wowe utuma nyine agaruka muri mudu ahora yishimye umugabo akwiye kwita ku byo akita no ku byo cyane ariko nyine bitavuze ko nyine azihe n'umugore bitavuze ko n'umugore nyine atakwita ku mugabo we ariko nyine umugabo inshingano ita ku mugore wawe umenye ko yishimye ameze neza cyane nawe ubona umugore iyo wamwitayeho ubona ko nyine umwitayeho nyine yishimye ameze neza nakuntu umugore yaba yishimye umwitayeho we ngo areke kukunezeza nawe ubwawe aba ari amahoro bivuze nka rya tungo ryawe utagaburiye utitaye ni ngombwa kuvuga ngo warya ngo no kuvuga ngo muzarya muzajya kurya inkoko utarigeze uvuga ngo nayigaburiye ngo nyihaye ibiki ngo nyihaye ibintu bifatika ngo urifuza ko warya itako rifatika gute se kandi utararihaye ikintu gifatika ikintu wowe ugomba ko wa mugabo we wowe gaburira umugore wawe umuhekeya umwiteho fresh ubundi noneho ngo urebe njyewe niyo nama nagira abagabo n'abagore kandi babyumvireho wa mugore wirirwa uzinga umunya wirirwa urakaye si sawa
irekure mu rugo rwawe utanga umva unyine na utanga amahoro nibyo nibyo sawa bakotse bakirela zone turakunda cyane cha bizi dukora massage nziza nago location y'ahantu dukorera rwose uzamutse mu Bugesera hafunga na mubwiye munanga isani isa mu magara inyamata neza mu Bugesera twabukorera kabisa urakoze kandi turabashimira abantu bose tubakoraho rikaka ukeneye massage please ukeneye massage dukora massage bwoko bwose ku giciro cyiza tugane urwaye imitsi ufite amavunane ikintu cyose ukeneye kuri massage sauna please nandikira kuri WhatsApp.